Nongeye kubasuhuza abakunzi ba BTN TV mbayikaze mu kiganiro anti coronavirus campaign ni kiganiro kigaruka ku makuru ajyanye n'icyorezo cya COVID-19 icyorezo gikomeje guhangayikisha isi muri rusange icyorezo kimaze kugera mu bihugu bitandukanye byo ku isi dore ko no mu Rwanda iki cyorezo cyamaze kuhagera kuri ubu abarwayi bo mu Rwanda bakaba bamaze kuba abarwayi 89 iki kiganiro turaza kugaruka ku bijyanye n'iki cyorezo turebere hamwe uburyo iki cyorezo kimaze gihagaze kuri ubu ku isi ndetse muri Afrika no mu Rwanda ndetse tuze kurebera hamwe by'umwihariko ese iyi virusi ubundi iyo ugeze ku kintu runaka ishobora kuhamara umwanya ungana gute duherere hano mu Rwanda nk'uko nari ntangiye bivuga icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda kuri ubu cyamaze kuhagera dore ko kuri ubu hamaze kwandura COVID-19 mu Rwanda ku munsi w'ejo Minisiteri y'ubuzima yatangaje ko bamaze kuba abantu 89 ni ukuvuga ko ku munsi wo kuwa kane abantu bari 84 ejo hiyongereho abandi bantu batanu abantu batanu batahuwe rero bose hamwe bakaba ari abantu batahuwe ko bahuye n'abandi barwaye coronavirus mu Rwanda ni ukuvuga ko noneho ntago ari abantu twumva ngo umuntu yavuye Dubai umuntu yavuye mu Bwongereza umuntu yavuye muri Amerika aho ya noneho aba ni abantu batahuwe ko bahuye n'abantu banduye iki cyorezo hano mu Rwanda wenda ashobora kuba barahuye nabo ngabo bayikuye za Dubai ariko nyine nabo bahuye nabo akariyo mpamvu inzego zibishinzwe mu Rwanda zikomeje kudukangurira kuguma mu rugo natwe tugomeza tubibakangurira tugume mu rugo twirinde ingendo zitari ngombwa kugira ngo twirinde ko icyo cyorezo wahura nacyo wa muntu we dore ko abantu bakomeje kugaragara ari abantu bagiye bahura n'abafite iyi COVID-19 twirinde rero ko twava mu rugo ukaba wahura n'umuntu uyifite twirinde kandi guhererekanya intoki twizera ko ubungubu ibi ngibyo byamaze gucika sibye na hano mu Rwanda hose ku isi nta muntu ujya upfa guhereza undi ikiganza twirinde rero guhererekanya intoki twirinde kandi kwikorakora mu maso ariko n'abantu benshi bushije narabibabwiye ko uburyo bwo kwikora mu maso ntago ari ibintu natwe tubikora twabigambiriye n'uburyo nyine bituzamo gashunduka kwakoze mu maso ariko none ari ikintu uzirikanye ukazirikana ko utagomba kubikora birakunda ko ushobora kubikora niyo mpamvu kandi usabwa gukaraba intoki kenshi gashoboka cyane ni ukuvuga ngo niba uvuye ahantu runaka cyangwa niba uri no mu rugo wakoze ku bintu bitandukanye uba wagiye uhura na byinshi no mu rugo ushobora nayishobora kuhagera uramutse ubonye umushyitsi sibyo ko ubungubu abashyitsi batemewe niyo mpamvu tugomba kwirinda kandi tugakaraba intoki nk'uko tubisabwa rero hagiye hashyirwaho amabwiriza atandukanye kugira ngo twirinde iyi COVID-19 dore ko inzego zibishinzwe kuri ubu ngubu bahagaritse kuba abantu bava mu rugo bajya mu ntara cyangwa se bava mu rugo bajya mu kazi ubu ingendo zarahagaze abantu benshi bari mu rugo ariko hano mu Rwanda haracyagaragara imodoka nyinshi navuga ko ari nyinshi mu muhanda usibye no kuba polisi yatangaje ko ibingibi bitemewe nanjye ubwanjye nza ku kazi kenshi mpura n'imodoka nyinshi ntibaza aba bantu b'imodoka bo ntago aya mabwiriza babona atabareba niyo mpamvu rero polisi y'u Rwanda kuri uyu munsi yatangaje ko aba bantu bagaragara mu mihanda bafite ibinyabiziga byabo batagiye hahantu abantu bemerewe kujya wenda utagiye kwa muganga se cyangwa se utagiye kuba wa guhaha nabyo bigaragaza ko ugomba kugaragaza impamvu waba ugiye guhahira kure yawe kandi hafi yawe hari amabotike cyangwa se hari aho abantu bagurira ibyo kurya dore ko kuri ubu ari byo byemewe ibyo rero izo modoka zose zigaragara mu muhanda polisi yafashe icyemezo cy'uko umuntu uzagaragara mu muhanda atwaye ikinyabiziga kandi nta hantu habugenewe kuri ubu ngubu hemewe agiye icyo kinyabiziga cyo kizafatwa ubundi kigende gishyirwe ahantu bazamufasha agere mu rugo namara kugera mu rugo imodoka ye bayifate ubundi bayitware kugeza igihe iki cyorezo kizahagararira imodoka yawe ukongera ukayisubirana ndifuza ko rero nta muntu kuri ubu wifuza ko ikinyabiziga cye cyajya muri polisi ndibaza ko hari n'ibindi bihano ushobora gufatirwa cyamaze kuhagera niyo mpamvu rero tugomba kubahiriza aya mabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe tukaguma mu rugo niba ari ugukora siporo ukayikorera mu rugo niba wenda ari ukuvuga ati nkumbiye runaka muhamagare kuri telefone muvugane kugira ngo tubashe kwirinda ibyo rero nibyo turi kubakangurira nabyo polisi y'u Rwanda yakanguriye abantu batandukanye tugiye kurebera hamwe uburyo iyi virusi ya COVID-19 ni virusi twabwiye ko ubundi iyo umuntu afite coronavirus cyangwa se COVID-19 agakora ku kintu runaka nawe ukaza ukagikuraho ubundi ukikora mu maso ushobora kuba wakandura iyi virusi noneho muri rusange hari ibintu iyi virusi
itindaho ikamara umwanya munini ndetse hakaba hari n'ibindi iyi virusi idatindaho. Tugiye kurebera hamwe rero ibyo iyi virusi itindaho. COVID-19 igeze ku kintu cy'icyuma, dutubwe nk'urugero selile. Turabizi ko inzugi nyinshi by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali ubusanga abantu bafungisha selile. Kuri selile iyi COVID-19 imaraho amasaha 48. 48 ni ukuvuga ko ari iminsi ibiri. Niyo mpamvu rero mu gihe wakoze kuri selile uzikwane n'abandi bantu bahakoze, mu gihe wakoze wenda ku cyuma kitandukanye, wenda selile y'urugi harimo icyuma cyangwa ikirahuri. Ikirahure icyuma selile iyi COVID-19 imaraho amasaha 48, ni ukuvuga iminsi ibiri. Mu gihe wakoze kuri icyo kirahure cyangwa se kuri icyo cyuma cyangwa kuri selile, ihutire gukaraba intoki kugira ngo utaza kwikora mu maso haba hariho virusi ukaba wakandura. Ku bijyanye n'imyenda, imyenda twambara usanga umuntu ashobora kugukora ku mwenda, nubwo tuvuga ngo wenda umuntu ntankureho ntasuhuze, hari ukuntu ashobora kugukora ku mwenda. Mu gihe rero iyi virusi yageze ku mwenda, ni ukuvuga ngo uyu munsi niba virusi yageze ku mwenda wawe ukawambura ukawushyira ahantu runaka, uyu munsi ntuwambare, n'ejo ntuwambare, iyo virusi tayari iba yamaze gupfa. Akaba ariyo mpamvu rero abantu bakomeza gushishikarizwa, mu gihe wenda waba wagiye ahantu runaka, fata imyenda yawe waje wambaye uyishyira ahantu hayo hihariye kugira ngo itaza kwivanga n'iyindi, usange twa dukoko duto tutagaragara dusakaye hose bibe byakugiraho ingaruka. Niyo mpamvu kandi tubashishikariza guhora mukaraba intoki mu gihe wenda waba wakoze kuri ya selile cyangwa waba wakoze kuri wa mwenda uriho virusi, nurangiza ukaraba intoki. Virusi nabonye kuyica ntabwo bigoye, kuyica no kubahiriza amabwiriza gusa ugakaraba intoki, ubundi ukirinda kwikora mu maso, ukirinda kwikora ku munwa, kwikora ku mazuru kugira ngo iyi virusi ibe yava. Ko hano horohereye nyine aho twavugaga ku bijyanye n'imyenda cyangwa se eponji, iyi virusi bigaragara ko itatinda cyane, ariko nanone bikadusaba kuba twakirinda no kugira ngo bidufashe kuba twarwanya iki cyorezo cya COVID-19. Ibuka ko gukora ahantu hari iyi virusi, niba ukoze kuri icyo cyuma cyangwa kuri iyo selile, ntabwo bivuze ko iyi virusi ihita yinjira mu mubiri wawe. Hoya, ntabwo bivuze ko ako kanya uhise urwara COVID-19, ahubwo mu gihe wakoze kuri kintu nurangiza ngo ntujye gukaraba intoki, icyo nicyo cya gihe ushobora kuba wakikora mu maso, ukikora ku mazuru, ukikora ku maso, ukikora mu maso hose muri rusange, ukaba wakandura ya COVID-19. Nko kuvuga rero impamvu bashishikariza kuba mwakaraba intoki kenshi bashoboka cyane. Irinde kandi ibi kongeye tubigarukaho cyane ko muri ibi bihe bya COVID-19 abantu bari kuguma mu rugo, abantu benshi bari kugerageza guhimba ibihuha cyangwa se guhimba amakuru kugira ngo wenda babashe kuba ntabwo navuga ko abantu babuze icyo bakora, ntabwo nabuze icyo bakora, ariko bari kugerageza kuba bavumbura utuntu. Impano nyinshi ziri kugaragara muri iyi minsi, ariko nanone mu mpano ugaragaza widuha ibihuha, gerageza ureke kuzana ibintu bijyanye n'ibihuha kugira ngo utaza kuba wakangiza sosiyete muri rusange. Hari ibintu bikomeje gukwirakwirwa hano ku mbuga nkoranyambaga, hari ubutumwa bwagiye buzenguruka cyane bugaragaza ko ngo hari urukingo rushya rwa COVID-19 rugiye kugeragezwa ku Banyafurika. Aya makuru muri rusange ni ikiganiro cyatambutse kuri televiziyo imwe, aho abashakashatsi bo mu gihugu cy'Ubufaransa bagiye bagaragaza ko hari inkingo nshya bari gushaka kugerageza, ariko hakaba harimo n'izo bashaka kuzagerageza ku mugabane wa Afurika. Ibi ngibi ni ibintu abantu benshi bagiye bavugaho amakuru atandukanye, ariko mu gihe ishami ry'umuryango w'abibumbye ritaremerera aba bantu kugerageza izi nkingo, ntabwo nibaza ko ibi bizabaho. Kandi nanone hazabaho ubwumvikane hagati y'igihugu ndetse n'abo bashakashatsi kugira ngo izo nkingo zibe zaza hano muri Afurika, wenda bazigerageze. Nubwo nzi neza ko ibihugu nabyo ntabwo bizahubuka, kuko ntabwo bazemera gushyira ubuzima bw'abaturage babo mu kaga. Niyo mpamvu tudakwiye gukomeza dukwirakwiza aya makuru avuga ko hari inkingo zigiye kuza kugeragerezwa hano muri Afurika z'icyorezo cya COVID-19. Ni ukuvuga ko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryo ritangaza ko nibura bishobora gutwara amezi asaga 18 kugira ngo haboneke urukingo rwa COVID-19. Niyo mpamvu
tugomba kwirinda ibihuha bivuga ko uru rukingo rwabonetse ntabwo ruraboneka. OMS ivuga ko byibura bizatwara amezi 18, nuko uvuga ngo ni umwaka umwe n'amezi atandatu kugira ngo uru rukingo rwa COVID-19 rube rwabasha kuboneka. Nuko uvuga ko ruramutse rubonetse ruzaboneka umwaka utaha wa 2021. Niyo mpamvu tugomba kwirinda aya magambo cyangwa se ibi bikwirakwizwa. Ibyo bijyanye no kuvuga ngo hari inkingo zigiye kuba zageragezwa hano muri Afurika, abantu benshi bakomeje kubyamagana yego. Ntago abantu benshi bakomeje kubyumva kimwe, hari abavuga ati Afurika ntago ari laboratoire. Hari abantu benshi nakomeje kubona ibyamamare babyamagana. Nizera ko ibingibi nibiramuka binakozwe hazaba habayeho ubwumvikane bw'ibihugu byo muri Afurika ndetse n'abo bashakashatsi, kuko ntabwo bazaza abashakashatsi ngo bapfe gukora izo nkingo bazitugeragerezeho abantu bo muri Afurika gutyo uko biboneye, ntabwo bishoboka. Niyo mpamvu rero mugomba gushyira umutima hamwe ubundi mwe mukubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe. Kugeza kuri ubu ngubu rero ikirozo cya coronavirus mu ku isi kimaze kugera muri Afurika, kimaze kugera mu bihugu birenga 40 ku mugabane wa Afurika. Ibihugu byo ku mugabane wa Afurika mu minsi yashize twaye twumva ibihuha, abantu bakavuga ngo kuri ubu ngo iyi COVID ntabwo yandura abirabura, ngo uko bigaragara ko muri Afurika hamaze kugaragara ibihugu 40 bifite abarwayi. No mu Rwanda barahari kandi harimo n'abanyarwanda nk'uko mwagiye mubibona kuri ku matangazo atandukanye OMS yagiye ishyiraho. Ni ukuvuga ko rero inkingo zigera kuri 200, nanone tugarutse ku bijyanye n'urukingo, inkingo zigera kuri 200 zimaze gushakishwa cyangwa se zimaze kuba zageragezwa zo kuba abashakashatsi bakomeje gukora ubushakashatsi kugira ngo iyi virusi ibashe kubona ya urukingo. Ariko muri izi 200 OMS nta rukingo na rumwe iremeza, akaba ariyo mpamvu tugomba kuba twagomeza duhwihwisa amakuru y'uko hari inkingo zatangiye gukoreshwa cyangwa se zigiye gukoreshwa. Tugiye kurebera hamwe rero ku bijyanye no ku mugabane wa Afurika. Muri Nigeria twavuze ko mu Rwanda amaze kugaragara abantu 89 muri rusange. Muri Nigeria ho ni ukuvuga naho ku munsi ku bijyanye n'iyi virusi, aho imibare yo muri Nigeria ihagaze, nabo babonye kesi zigera kuri 26 ku munsi w'ejo. Ubu ngubu nta kesi ziratangazwa mu gihugu cya Nigeria, aho abapfuye bashya ari 2 muri iki gihugu cya Nigeria. Kugeza kuri ubu muri rusange muri Nigeria abafite COVID-19 ni abantu 210, mu gihe abapfuye ari 4, abakize bakaba 25. Turebere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yo kugeza kuri ubu hari abanduye bashya 14 ku munsi w'ejo, nibo babatangaje, batatu barapfuye. Ubu kuri ubu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafite ubwandu bw'abantu 148, abamaze gupfa bakaba 16, abakize bakaba ari 3. Muri Kamerone nabo ku munsi w'ejo hagaragaye ubwandu bushya bw'abantu benshi cyane, aho kugeza kuri ubu ngubu muri Kameruni ejo hapimwe abantu 800 bavuye mu bihugu byo hanze, hagaragara ubwandu bushya bw'abantu 203. Abantu 203 nibo bagaragaje ko bafite iyi COVID-19. Bavuga ko muri rusange Kameruni imaze kugira abantu bafite COVID-19 bagera kuri 509 bose hamwe nibo bamaze kugaragara muri Kameruni. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ntabwo twagiye tubabwiye ko ku isi noneho kugeza kuri ubu bihagaze. Muri amasaha ya hagati ya saa sita na saa saba, ubwo narindi gutegura iki kiganiro, ku isi abantu bafite COVID-19 bari bamaze kuba abantu bangana na 1,133,813, amaze gupfa n'ibihumbi 60,649, mu gihe abamaze gukira ari 235,992. Ni muri icyo gihe narindi gutegura iki kiganiro, ni mu gihe muri kano kanya turi kuvugana noneho abamaze kwandura, murebye aho kuri ekara yanyu abamaze kwandura virusi cyangwa se COVID-19 ari abantu bangana na 1,133,773, abamaze gupfa bakaba ari 60,675, mu gihe amaze gukira ari 235,999. Muri rusange rero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niho kuri ubu ngubu hagaragara umubare munini w'abantu bamaze kwandura iyi virusi ya COVID-19. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaza ikurikirana, ndetse turaza kurebera hamwe ikijyanye no kuba iyi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite umubare munini cyane
aho muri kubibona kuri ekra zanyu hakaza Ubutaliyani kugeza kuri ubu ngubu nabwo bufite abantu benshi hakaza ndetse na Espagne ndetse n'Ubudage Ubushinwa bugenda bugabanuka cyane ko abantu bamaze gupfa mu gihugu cy'Ubushinwa bageze kuri 3 ahubwo nari ndi gutegura kino kiganiro kandi izera ko muri aya masaha n'abandi benshi baratangazwa ndabona aho Ubushinwa buri hamaze kwiyongeraho abantu 4 muri aya masaha ni kuvuga ko kuri uyu wa gatandatu mu masaha yashize mu gihugu cy'Ubushinwa bashyizeho iminota yo kwibuka abantu 3,300 barwaye iki cyorezo cya COVID-19 aho babibutse dore ko kino gihugu niho hanatangiriye iyi virusi ariko mu minsi ishize nk'uko mwagiye mubibona bagiye basezerera abaganga mu mijyi itandukanye irimo n'umujyi wa Wuhan watangiriyemo iki cyorezo cya COVID-19. Imibare rero nuko ihagaze amakuru ya COVID-19 kugeza kuri ubu ngubu nuko ahagaze kubijyanye no kuba twakirinda rero dukomeze dufate twirinde twubahirize amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe dukaraba intoki kenshi gashoboka ubundi twirinde gusuhuzanya twirinde guhurira ahantu hateraniye abantu benshi tugerageze kandi kwirinda gukora mu maso yacu bigiye tuhakarabye intoki ugiye kandi uzi ko hari ahantu wakoze karaba intoki kenshi gashoboka mu gihe ugize ikibazo hamagara 114 babashe kugufasha kugira ngo twirinde iki cyorezo cya COVID-19. Reka mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro anti coronavirus campaign nge na Liliane Iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza mugire ubuzima buzira COVID-19.